twishimiye yuko waduhaye ibirori uyu munsi waduhitiyemo neza uhabwa icyubahiro. Ibyaha n'amafuti twakoze byose ubitubabarire kandi uduhe imbaraga yo kunesha mu gihe dusigaje kandi amagambo tugiye kwiga atugirire umumaro mu izina rya Yesu. Tugiye kwigana ijambo ritubwira ngo ubutumwa bwiza niwo muti w'ibibazo isi ifite. Ubutumwa bwiza niwo muti w'ibibazo isi ifite. Isi ifite ibibazo bitari bike, ariko Imana ntabwo yadutereranye, ahubwo yadushakiye n'umuti wo kuvura ibyo bibazo. Ndetse ijambo ry'Imana ritubwira yuko atangira kubwiriza ubutumwa, ikintu cya mbere yahereyeho ngo ni ugutaha ubukwe. Mbese turi kumvikana? Ahantu ha mbere yahereye ari gutangira gukora umurimo we ngo ni ugutaha ubukwe, kandi ni bwa bundi bw'i Kana y'i Galilaya, mugabane munini w'abari aha ngaha bazi ibyo yahakoreye. Niho ha mbere yakoreye igitangaza, amazi ayahindura umutobe. Biranditswe ngo amazi yayahinduye divayi, abantu baranywa, ndetse icyo cyo kunywa yabahaye ngo cyarushije ibyabanje kuryoha, ngo n'abantu baratangara, ngo babaza uwarushinzwe depo, uwarushinzwe ibinyobwa, ngo baramaza batese abandi ko bajya babanza vini iryoshye bagaherutse ibishye, naho abanje iryoshye usoreza kuyiryoshye cyane. Ubundi ngo niko Yesu ajya akora, ngo iyo utangiye ibye ukurushaho kubyinjiramo cyane niko birushaho kuryoha cyane. Ubwo rero isi yo ngo niyo bari bavuze igihe bavugaga ngo abandi babanza vini iryoshye bagaherutsa igenjite ibishye. Isi ngo niko itanga, igitangira iri guha umuntu ibyiza ikazasoza iri kumuhe ibimubihiye. Isi niko itanga. Ubwo nimujya musoma muri Yohana muri icyo gice cya kabiri, aho havuga ngo mbese abandi ko babanza iryoshye bagaherutsa ibishye, ubwo ngo icyo bari bavuze ni isi. Isi igitangira iri guha umuntu ibyiza ikazasoza iri kumuha ibibi. Ubwo niko isi itanga. Ariko Yesu we ajya abanza ibyiza, warushaho kubyinjiramo ukarushaho kubona ibyiza cyane. Namwe mubyitegereje neza kuba amaze iminsi mu butumwa bwiza, iyo ubwakiriye koko bukaza mu mutima wawe, Yesu aba aguhaye ibyiza, ukomeza kwinjira mu byiza ukazasoza noneho uri guhabwa ubugingo buhoraho butazakora icyaha. Ubwo rero Yesu atanga neza. Aha rero Yesu igihe yazanaga ubutumwa mu isi yahereye kuri byinshi mu mashami menshi yayakoreyemo, ariko iryo yahereyeho ni iry'ubukwe, arabutunganya busubiza ku murongo. Niyo mpamvu abari hano nabonye harimo abashyitsi benshi batashye ubukwe bw'abagorozi ari bwo bwa mbere. Intego n'icyifuzo n'umugambi w'ibyo muri bubone bidahuye n'ibyo musanzwe mubona ni ukugira ngo bube nk'uko Yesu yabuteganije kandi yabugenje. Noneho ubwo butumwa bwiza Yesu yabwirizaga ngo ni ubutumwa bwiza bw'ubwami, ntabwo ari ubutumwa busanzwe, ahubwo ni ubw'ubwami bwari bwarahanuwe muri Yesaya igice cya 32. Yesu aza ari kubusohoza, ngaho mureke dusome mwumve. Dore hazima umwami utegekesha gukiranuka, kandi abatware be bazatwaza imanza zitabera. Icya mbere ni uko bihanuwe ko hazaza umwami ariko azategekesha kugira ute gukiranuka. Ubwo bwami nta muntu utakenera kububamo. Ubwami buca karengane, ubwami butegeka abantu gukora ibyiza, yewe ni umwami ngo uyu utanga n'imbaraga zishoboza abamuhisemo gukora ibyiza. Ubwo rero murumva ko ubwo bwami ni bwiza, kandi ngo n'abatware be bazatwaza imanza zitabera. Umuntu azaba nk'aho kwikinga umuyaga n'ubwugamo bw'umugaru. Ubwo hano bishatse kuvuga ngo abazemera ubwo butumwa bw'ubwo bwami ngo bazahinduka nk'aho kwikinga umuyaga, ngo bahinduke n'ubwugamo bw'umugaru. Hari abantu babizi baba mu misozi miremire, ino mushobora kubyumva neza, maze umuyaga ugahuha uri mu imbeho, uri mu imvura. Iyo ubonye inzu nk'iyi umuyaga ukaba uturutse ino ukaba kuri ruhande rwo hirya, iyi nzu ujya wumva ikomereye neza cyane kuko wihisha umuyaga. Umuyaga bashatse kuvuga hano ni ibibazo byo mu isi. Abakiriye ubu butumwa bwiza bw'ubwami ngo barasabwa guhinduka,
aho abanyabibazo bazajya bikinga ababuze ibyabo ababuze ababo abahuye n'ibibazo by'ubukene abahuye n'inzara abambaye ubusa abafite intimba ku mutima ngo abakiriye ubwami bw'Imana bakwiriye kubabera ubwugamo hepfo aranditse hagakomeza ngo kandi bazahinduka nk'imigezi y'amazi ahantu humye ahangaha byashoboka ko hari abantu bigeze bakora ingendo ndende bagafatwa n'inyota izuba ryabavuyeho yagira amahirwe akagera ku gasoko ngo kwako gasoko kamerera umugenzi wishwe n'inyota ngo niko abantu b'Imana bazaba muri buri bwami bazajya bamerera abamerewe nabi ikindi ngo bazahinduka nk'igicucu cy'igitare kinini mu gihugu kirushya ubwo ni igihugu cy'ubutayu mbese bazahinduka ubwugamo abazaba muri ubwo bwami rero amaso yabo ntazareba ibikezi kezi kandi amatwi yabumva bazayatega nuvuga ngo bazajya bareba ibintu byose barebe neza kandi bahweze ntabwo bazaba mu rujijo ntibazaba mu rwijije Yesu igihe yazaga yajaje gukora bino bintu aje kubisohoza kuko niwe washyizeho ubwo bwami natwa dutegeka kuba abayoboke babwo kugira ngo tubugenderemo Yesu rero ubwo yazaga yasanze isi ifite ibibazo bigera muri bitatu reka ngerageze kubivuga maze niturangiza tubyihutane icya mbere isi yari irembejwe n'icyaha kandi no muri iki gihe cyacu icyaha kirahari mbese nibyo niwanyuse ibyaha bibayo no muri wowe mu mutima bibamo icyaha nicyo kibazo cya mbere niyo ndwara ya mbere Yesu yajeje gushakira umuti Imana ishimwe kuko yawubonye icya kabiri cyari kigoye isi ni myizerere ipfuye Yesu yarayikurikiranye ayishakira umuti kandi uraboneka icya gatatu yasize aduteguje cyane by'umwihariko twebwe abo mu isi y'imperuka yuko hazasohora ubuhanuzi butazaba bumereye impagarike na kamera y'umuntu neza araduteguza adusigira umuti uvuga ngo nimubona bibaye muzirinde mwe guhagarika umutima noneho ibintu uko ari bitatu nibyo bihangayikishije isi kuko muri icyo gihe cya Yesu icyaha cyari gihari nanone kiracyahari mu gihe cya Yesu imyizerere ipfuye yari ihari nanubu iracyahari mu gihe cya Yesu imperuka yabaga itarasohora ariko asigaye iduteguje kugira ngo tutazagendera mu mwijima ibintu uko ari bitatu mureke tubivugeho bwangu maze turebe Yesu uburyo yabishakiye umuti ndasoma mu gitabo cyitwa uburezi ku ipaji ya 85 hari amagambo avuga ngo igihe Kristo yazaga mu isi byasaga nk'aho inyoko muntu yari hafi kugera ku ndiba y'ubuhenebere ndiba niki ndiba ndumva muyizi yari nk'ikintu cy'ikibindi hahandi mu ntango udaha wahakoze igikosi ukamenya yuko ibyari birimo bigenje bite bishize aho niho hitwa indiba none inyandiko iratubwiye ngo igihe Yesu yazaga mu isi byasaga nk'aho inyoko muntu yari hafi kugera ku ndiba y'ubuhenebere nshaka kubabaza mbese ibyaha byariho mu gihe cya Yesu nta bishya byiyongereye muri iyi minsi yacu nta byaha byiyongereye birenze ibyariho mu gihe cya Yesu none se niba mu gihe cya Yesu inyoko muntu yari isa nigeze ku ndiba y'ubuhenebere hakaba hashize imyaka irenga 2000 buri munsi hacurwa ibyaha bishya abantu bakora noneho ubu ngubu isi iracyari ku ndiba cyangwa yageze hasi yaho nta gushidikanya ni hasi yaho haranditse ngo imfatiro zose z'imibereho y'abantu zari zarononekaye ubwo murebye imfatiro z'imibereho y'abantu urwa mbere n'umuryango urwo rwari rwarononekaye wafata ubuvandimwe bwari bwarononekaye wafata uburyo bwo gushaka imibereho byari byaro inyandiko iratubwiye ngo imibereho y'abantu yari amafuti kandi idafashije abayuda bamaze kubura imbaraga y'ijambo ry'Imana bigishaga abantu imigenzo n'ibihimbano byabo bigusha ubwenge ikinya kandi bikica umutima ubwo ahangaha turahasoma neza tuhimbike tugeze kuri ya ngingo ya kabiri yerekeranye n'imyizerere ipfuye ariko tukiri kuri iyi ngingo ya mbere ariyo cyaha namwe mwumve ngo abantu bari barageze
mu ndiba yo gukiranirwa bari barageze mu byaha ngo barageze mu ndiba y'ubuhenebere mu mfatiro zose z'imibereho y'abantu zari zarononekaye buriya icyaha iyo kigeze mu muntu kiramwonona cyagera mu muryango kikawonona byanditswe mu butumwa bwatoranijwe umuzingo wa kabiri ndikubabaza yabavurunga yabavurunga kandi akabashobora buri nimugoro hakaboneka amarira muri urugo rugo bitewe n'icupa umuntu yemeye akaryimika mu rugo ahantu hose icyaha gifashwe neza ngo nta bindi bihavuka keretse imivurungano n'intambara n'amacakubiri n'umwiryane n'intonganya kandi ngo ikiba kibitengo nuko umwanzi w'Imana n'abantu abari utegeka uwo muryango cyangwa utegeka uwo mutima ubwo rero Yesu yazanye ubutumwa bwiza kugira ngo buhinduke umuti w'icyaha ariko hari benshi badashaka kunywa hari benshi badashaka ijambo ry'Imana kandi icyaha uburyo ari kibi iyo kigeze mu muntu kiramujyanza kikamutegeka reka dusome muri kino gitabo cya Petero ya kabiri mu gice cya kabiri nyuma dusome no mu byakozwe n'intumwa iyi ngingo tuyiveho ariko muri Petero urwa kabiri haranditse muri iki gice cya kabiri turasoma kuri uyu murongo wa 19 haranditse ngo babasezeranye umudendezo nyamara ubwabari imbata z'ibiboze kuko icyanesheje umuntu kiba kimuhinduye n'imbata yacyo ngo icyanesheje umuntu kiba kimuhinduye niki n'imbata yacyo ubwo rero nta bubata bubi buriho burenze ubwicyaha ku bantu benshi barabizi iyo bavuga ububata cyangwa se agahato ni ugukoreshwa iby'umutima wawe udashaka sibyo kandi ububata buvuna kuruta ubushake umuntu ufite ubushake yakwikorera ibiro 70 uwo bahasa akikorera 20 kandi akagira imvune kurenza uwa 70 kandi banganya n'imbaraga impamvu ibiteye nuko aba yakoreshejwe ibyo atagenje ate ibyo adashaka iyi nyandiko rero iratubwiye ngo icyaha nacyo kimaze kubata umuntu kikamushobora ngo iyi cyaha cyamaze kushobora umuntu ngo kimuhindura inki bene abo batumvikanye na Satani mu kumukorera ahubwo Satani akabategekesha igitugu ngo nibo Yesu yasezeranye kuzakiza biranditswe mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 10 ku murongo wa 36 haranditse ngo ijambo ry'ubutumwa bwiza bw'amahoro Imana yatumye ku bana b'Isirayeli ivugishije Yesu niwe mwami wa bose iryo jambo murarizi naho tujyanirane ngo ni ijambo ry'ubutumwa bwiza bw'amaki bw'amahoro niwe mwami wa bose iryo jambo murarizi ryamamaye Yudaya hose rihereye Galilaya hanyuma y'umubatizo Yohana yabwirizaga ni irya Yesu w'i Nazareti uko Imana yamusutseho umwuka wera n'imbaraga akagenda agirira abantu neza agakiza bo Satani atwaza igitugu Yesu ngo ubutumwa bwiza yazanye ngo ni ugukora umurimo wo gukiza abo Satani atwaza igiki kuko Imana yari iri kumwe nawe buriya ngo abo Yesu azakiza ni abatemeranya na Satani kubakoresha kandi koko agahato karavuna njyewe nigeze ngakoreshwa byashoboka ko hari n'abandi namwe bigeze bagakoresha ubundi muri Kongo iyo ugize umwaka ugahura n'abasirikare bari kwimuka baba bagomba kugufata ukikorera imitwaro yabo kandi ntumenye uri bugaruki ugakizwa gusa no guhura n'undi bari bukorere wa mutwaro wowe ukagaruka ugasubirayo nubwo bagukorera agatwaro gato kubera ubutabipanze bagutesheje iyo wajyaga wumva uvunitse kuruta uko wakwikorera umutwaro ungana iki munini hari abantu bariho nabo bakora ibyaha ariko batabishaka akanywa inzoga agasinda agataha ari kwivuma agatuka za nzoga agafata imyanzuro bwacya mu gitondo akongera agasubirayo abo ngabo batabishaka nubwo babimaramo igihe kirekire Imana izabafasha ngo hari isezerano y'uko ubutumwa bwiza nibubageraho bakemera bakabwakira Yesu azabakiza ubwo buretwa Satani abakoresha kuko batabwemeranijeho nawe iyo ni ingingo ya mbere nyivuyeho mbararika ngo abantu bose bumva babajwe n'ibyaha kandi bumva bibaremerereye bumva bibagoye bumva bibatsika bazemera ubutumwa bwiza ariko bw'ukuri bwa butumwa bwa Yesu ibyaha byabo bazabikira kandi n'indwara mbi ibabaza icya kabiri ni imyizerere ipfuye kansome muri cya gitabo cy'uburezi mwumva igihe Yesu yazaga uburyo yasanze icyo kibazo gikomeye kwizera ibitari byo haranditse ngo
Abayuda bamaze kubura imbaraga y'ijambo ry'Imana bigishaga abantu imigenzo n'ibihimbano byabo bigusha ubwenge ikinya kandi bikica umutima. Imigenzo n'ibihimbano by'abantu iyo babishyize mu iyobokamana ngo bizana ingaruka ebyiri. Icya mbere ngo byiciki ubwenge kandi ngo bikagusha ikinya umuki umutima. Nta kintu kiriho ku isi kibi ko kwizera ibitari by'ukuri. Nigeze mbibona muri Kenya hari umusaza yari afite nk'imyaka ijana ariko afite idini n'abayoboke barenga 300. Ubwo nibushaka kubereka yuko imigenzo n'ibihimbano by'amadini ngo byicubuke byicubwenge. Noneho icyo gihe uwo musaza aba ahantu bita Kitare numugizwe nimubona n'izi mpungure bajya bazana batuzanira gutera muzasanga handitsweho Kitare niho uruganda ruzikora ruzishyiraho wa muti ruba niho ziranguru. Uwo musaza rero yigishije abantu bose ngo nibaziwe bajye bamukorera bakajya bamuhingira bajya no gucuruza amafaranga bungutse bakayazana. Yari yariyise ngo ni Imana, afite n'umugore amwita Bikira Maria n'umuhungu we w'imfura amwita Yesu. None abo bantu bamuyobotse icyanyeretse yuko inyigisho kwizera ibipfuye byica ubwenge bajyaga bamuterura bakamushyira ku meza yajya kwihagarika bakiruka bari kujya gutega imitwe yabo kuri izo nkari ngo nizibagwaho baraba babonye umugisha. Ndababaza kwizera ibipfuye byica ubwenge. Noneho ikikomeye kurutaho iyo yabaga yarwaye ibyegera bye byarabihishaga ngo bakavuga ngo Imana yarakaye ngo ntibaheruka gukorera amaturo menshi cyane ngo nibatura menshi ngo Imana niwiribukire uburakari ngo yongere bamwenyurire. Bakagenda bagakora bakajya nko kurarayo kugira ngo bazanire Imana ari uwo musaza amaturo ngo barebe ko uburakari bwayo bwagenza bute bwashira. Habe nakenge ko gutekereza ko ari umuntu kandi abenshi bari baravukiye aho uwo musaza ari ariko iyo myizerere ipfuye ibafashe n'ubwenge burapfa. Ntitubaseke ubu yabaye ari mu idini pasitori akagira ikibazo ubukwe buri bube bwasiba cyangwa babi biharamagara babukoresha. Ndavuga nk'uyu munsi babukoresha bakaba biteguye kuzahabwa igihano cy'amezi 6. Nibyo ngo bisha amategeko y'idini ariko atagiraho yanditswe muri Bibiliya. Inyigisho rero zitari z'ukuri zica ubwenge, ziteri hahamuka, ziteri ingaruka. Haranditse ngo gusenga Imana mu mwuka no mu kuri byari byarasimbuwe no guhimbaza abantu mu mihango y'urudaca yahimbwe n'abantu. Mu isi yose gahunda yose y'iyobokamana itakaza agaciro mu ntekerezo no mu mitima y'abantu. Abantu bamaze kuzinukwa ibihimbano n'imigani y'ibinyoma birundurira mu gukiranirwa no mu gukunda ibintu. Iby'iteka biva mu bwenge, babaho batumbiriye iby'iki gihe gusa. Ngo abicyo gihe babaho batumbiriye ibya ryari? Bamaze kureka kubaha Imana, ntibongeye no kwita ku bantu. Izo ni ingaruka z'imyizerere ipfuye. Ukuri, icyubahiro, ubunyangamugayo, kwiringirwa n'impuhwe bikurwa ku isi. Ariko cyaba ari icyago ubu ngubu ho byavuye ku isi kurushaho. Ariko reka mbisubiremo mu byumve, birumvikana yuko abageni bajya batera amatsiko mukanabereba cyane, ariko mubarebe muri no kumva. Mubarebe muri no kumva, twunguke bibiri, twunguke ubukwe, twunguke kureba abageni, twunguke kurya, ariko twunguke n'ijambo. Haravuze ngo ukuri, icyubahiro, ubunyangamugayo, kwiringirwa n'impuhwe bikurwa ku isi. Umururumba udatuza n'ubuhahara bukabije bibyara kutiringirana mu bantu bose. Gutekereza iby'inshingano abishoboye bafite ku banyantege nke, agaciro n'uburenganzira bw'umuntu bitabwa kure nk'inzozi cyangwa imigani y'ibihimbano. Izi ni ingorane zazanywe n'uko ijambo ry'Imana ritari gifite agaciro. Hepfo haranditse ngo ba rubanda rugufi bafatwa nk'amatungo yikoreraga imitwaro cyangwa ibikoresho n'amabuye abakomeye batarukiraho ngo bagere ku byifuzo byabo. Kuno kubura kw'ijambo, ubukire n'ububasha, ubuzima bworoshye
no kwinezeza byashakwaga nk'ibyiza bihebuje ibindi byose gusigingira kw'impagarike kugwa ikinyamubwenge n'urupfu bw'iby'umwuka nibyo byarangaga abico gihe ngo nibyo byarangaga abaryari abico gihe bikansome hano iki gitabo mpirambike abantu bamaze kurundukira mu kwinezeza bagera aho babona ko Imana ihwanye nabo ko ari ikiremwa gifite imigambi yo kwishakira icyubahiro amategeko yayo akabare abereyeho kuyinezeza ikiremwa muntu gishira abantu gishira abantu hejuru cyangwa kikabacisha bugufi hakurikijwe uko bashigikira cyangwa bagakoma mu nkokora imigambi yacyo yo kwikunda kamwumve hano ba rubanda rugufi bo babonaga ku Imana itandukanyeho hato n'ababahataga uretse ko iyo ibarusha imbaraga imyizerere itandukanye yari yubatse kuri iyi myumvire buri myizerere ishyiraho gahunda yo kwaka abantu ibyabo ku gahato muri icyo gihe ngo bashyizeho imyizerere yo kwaka ibintu abantu ibyabo ku gahato reka dusome hepfo abasenga bageragezaga gucururutsa Imana bakoresheje impano n'imigenzo kugira ngo ihire imigambi yabo iyobokamana nk'iyo itarabashaga gukabaka mu mutima cyangwa imitima nama ahubwo ikaba yari uruhererekane rw'imihango yari irambiye abantu uretse gusa inyungu abantu bayikuragamo naho ubundi bifuzaga kuyigobotora iyo myizerere ngo bifuzaga kugira gute abantu batakaje ishusho y'Imana basigara bagaragaraho ikimenyetso cy'ubutware bwa Satani bari barimo isi yose irohama mu mbiri yo kononekara nyamara inyoko muntu yari isigaranye ibyiringiro bimwe rukumbi by'uko muri urwo ruhuri rw'ibyonona hagomba gushyirwamo umusemburo mushya kugira ngo mwene muntu ahabwe imbaraga ituma agira imibereho mishya bityo kumenya Imana byongere guhemburwa mu isi Kristo yazanywe no kugarura kumenya Imana mu isi icyazanye Yesu ngo kwarura ngo azane ubutumwa bwiza yongere ashyireho gahunda y'imisengere ashyireho kwizera kuzima maze abantu bongere bagarurirwe ishusho y'Imana mu mitima yabo reka nambuke hakurya havuga ngo Kristo yaje kwerekana agaciro k'amahame mvajuru akoresheje guhishura imbaraga zayo zihembura ikiremwa muntu yaje kwigisha uko yakwagurwa n'uko yashyirwa mu bikorwa amahame mvajuru ngo Yesu yaje kwigisha uburyo twayashyira mu biki mu bikorwa niyo mpamvu ubwo yazaga mu isi ariwe mubwiriza uruta abandi bose ariwe uruta abapasitoro wo mu isi agataha ubukwe ntabwo yabusezeranije ahubwo yarabutwerereye mbese turi kumvikana ubwo ni ukuvuga ngo kubera mu Bayuda bari bafite imigenzo myinshi Yesu ngo yaje afite ikirangantego kivuga ngo igiti cyose data wo mu ijuru atateye kizagenza gite ubwo n'abamukurikira bose nicyo kirangantego cyacu yuko iby'Imana itashyizeho iby'Imana itavuze bigomba gushyirwa ku ruhande ahubwo hagashyirwa mu bikorwa iby'Imana yategekesheje Yesu kandi byavuzwe mu ijambo ry'Imana mu by'ukuri igihe Yesu yazaga mu isi ngo Abayuda bari barashyizeho imigenzo myinshi reka nsomeho Mikeya muri kino gitabo cyitwa uwifuzwa mu bihe byose haranditswe ku ipaji ya 14 haravuga ngo kubw'amategeko y'ubucogocogo kandi ananiza abishyiriyeho byatumye gukomeza amategeko y'Imana birushaho kunanirana ngo byatumye gukomeza amategeko y'Imana ngo birushaho kugira ute abashakaga gukorera Imana kandi nanone bakihatira kwitondera amategeko y'abigisha amategeko bavunwaga n'umutwaro ubaremereye cyane bavunwaga n'umutwaro w'amategeko ubaremereye kambabwire ubundi mu madini hajya habaho amategeko y'uburyo bubiri ntabwo bahakana burundu ngo bavuge ngo y'Imana avuyeho baragusubiza bati tubyemeye buri wese akabatiza haba kavuye none urumva yuko gushyiraho rya tegeko ry'umuhango cyangwa ry'umugenzo ni ukugira ngo barinde ubusugire bw'umubatizo ariko biramutse bisakiranye
pasitoro ntaboneke umudiakona akabatiza bamuhumugayo bamuca bamuhumugayo bavuga yuko yishe itegeko irihe ntabwo ari rya imana ryanditswe muri bibiliya ahubwo ni itegeko ry'idini mbese turi kumvikana nanone murabona ko n'amategeko yo gushyingira mu madini hari bibiliya ikavuga ngo ntabwo bishoboka ko abantu babiri bajyana batagenje bate batasezeranye buriya abangaba barasezeranye uyu munsi baje gusohoza amasezerano uhereye ku bavandimwe babo ba bugufi aba babyara cyangwa abo bavukana aba basezerana ntabwo bari bahari ahubwo nabo barabwiwe kimwe nuko natwe twabwiwe usibye ko bo badutanze kubimenya uyu munsi bashoje amasezerano twaje kubareba ariko aramutse ari mu idini pasitora kabura hakabone ku mukuru w'itorero cyangwa umudiakoni cyangwa nimubwiriza butumwa akabwiriza baraho bagasenga ntibanywe ibisindisha ibizira ntibibemo ubwo bukwe ntibwakwitwa ubwera ngo nuko runaka ataje ngo abasezeranye kandi bararangije kugenza gute gusezerana ubwo rero amategeko y'imigenzo aba ari ikibazo Yesu yajeje kuyakuraho asiga atanze itegeko rivuga ngo igiti cyose data wo mu ijuru atateye kizagenza gite kizarandura umuti w'icyo ngicyo nawo uburabonetse kandi niba mubizirikana twasomye amagambo avuga ngo imyizerere ipfuye yica ubwenge kandi karemaza umutima ikagusha umutima ikinya noneho icya gatatu gikomereye isi muri iyi minsi yacu cyihariye kitigeze kubaho mu bindi bihe byabaye ni ugusohora k'ubuhanuzi bw'uburyo bwose aho abahanuzi babibonaga bagahinda umushyitsi ngo bakafatwa n'ubwoba ariko ari twebwe tuzasohorera muri icyo gihe kandi bizaba bikomeye noneho Yesu yavuze hano muri kino gitabo cya Matayo kuri iyi ngingo ya nyuma nayo tutari butindeho haranditse mu gice cya 24 kuri uyu murongo wa gatandatu Yesu yavuze ibimenyetso bizerekana ko agiye kugaruka aravuga ngo muzumva iby'intambara n'impuha z'intambara mwirinde mudahagarika imitima kuko bitazabura kubaho ariko imperuka izabitaraza imperuka izabitaragenza gute ubwo njyewe njya mbona aya magambo Yesu yakoresheje bimeze nk'uko nigeze mbona ahantu twari turi gushyingura umuntu w'umusirikare babanza batubwira batabari hano barwara umutima ni bicumiririya hirya abandi namwe ntimwikange mu migenzo n'amabwiriza tugenda tugiye kurasa niko bajya babikura ntabwo bashyingura umusirikare batamuhaye ibyubahiro bararasa ariko kuko hari abantu bafite imitima yikanga babanza babahumuriza kandi koko ntawaguye hasi kuko twari twateguje imana nayo yashatse yuko tutazatungura ivuga ibintu bikomeye cyane Yesu aravuga ngo hazabaho intambara n'impuhaziki ubyemera ubyanga ubimenya utabimenya ntugahagarika umutima kuko bitazabura kugenza gute ntabwo ari byo byonyine ahubwo havuzwe n'ibindi byinshi ishyanga rizatera irindi shyanga n'ubwami buzatera ubundi bwami hazabaho inzara n'ibishyitsi hamwe na hamwe ariko ibyo byose bizaba ari itangiriro ryo kuramuka ubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe ndetse bazabica muzangwa n'amahanga yose abahora izina ryanjye nibwo benshi bazasubira inyuma bagambanirane kandi bangane n'abahanuzi benshi b'inyuma bazaduka abayobye benshi maze kuko ubugome buzagwira urukundo rwa benshi ruzagenza gute ruzakunda ubwo ubuhanuzi bukomeye cyane muri ubu bwose n'ubu ubugome nibugwira urukundo ruzagira rute mbese ni nkawe akavuze ngo ubugome ni firigo yo gukonjesha urukundo kandi koko njya mbibona nigeze kumva ku makuru mu myaka yashize bari kuvuga mu karere ka Gakenke umubyeyi watoraguye umwana ari uruhinja ababyeyi be bapfuye aramurera kandi uwo mubyeyi we ntabwo yari yaragize amahirwe yo kubyara umwana arakura amwigisha primaire secondaire arangije wa mwana aramutema kandi amutema icyamuhoye ngo ari ukumwaka imitungo ari kumubwira ngo nayimuhe ataramubyaye nawe abizi aramutema ubwo ntabwo byoroshye ku baturanyi b'uwo mubyeyi kuzongera kwitangira kurera uruhinja azi yuko warureze rwamaze gukura rukagenza gute rukamutema urukundo ni ubugome nibugwira urukundo ruzagenza rute ariko abana b'Imana bo babwirwa yuko urukundo rw'abandi ni rukonja ngo bazihangana bagasaba Imana urwabo rugashyuha
inyandiko itubwira muri Luka aho tugiye kurangiriza umuti w'imperuka Yesu yadusigiye akatubwira ko dukwiriye kunywa kandi tukawunywa neza icyakora urakomeye ni hano muri gitabo cya Luka 21 haranditswe umurongo wa 11 avuga ngo arongera arababwira ati ishyanga rizatera irindi shyanga n'ubwami butera ubundi bwami kandi mu isi hamwe na hamwe hazaba ibishyitsi bikomeye kandi hazabaho inzara n'ibyorezo by'indwara hazabaho n'ibitera ubwoba n'ibimenyetso bikomeye biva mu ijuru. Yesu rero ajya avuga amaka ariko akaba avuze menshi ngo hazaba n'ibyorezo by'iki agarukiraho ntiyavuga ngo hazaza Ebola ntiyavuga sida ntiyavuga korona n'ingaruka zabyo ariko mu kuvuga ngo hazaza ibyorezo ubona korona Yesu yarayishyize umwe nibyo nuko tuzambara udupfukamunwa nuko tuzaba mu nzu nuko imodoka zitazagenda n'indege ntizigenda imipaka igafungwa amashuri agafungwa ubwo ibyo byose byari bikubiye mu ijambo rivuga ngo hazaba n'indwara zibiki ariko yaratubwiye ngo mwe kuzahagarika umutima mu gitabo cyitwa Evangelize ndafite hano haravuze ngo muri uku gusohora kubanuzi kuburyo bwose ubugome bugwira abana bakica ababyeyi abagabo bakica abagore babo abagore bakica abagabo babo abavandimwe bagahemukirana intambara zigatera imyuzuri igatera ibyago bikaboneka biranditswe muri icyo gitabo ngo abana b'Imana bo ngo bajya bumva mu ijwi riri kuvuga ngo nimuhumure ni njyewe ni mirindi yanjye Yesu yaravuze ngo nimubona ibyo byose bitangiye kubaho ngo muzubure imitwe yanyu murarame ngo kuko gucumurwa kwanyu kuzaba kwenda kugenza gute kwenda gusohora Imana idufashe ubwo ubutumwa bwiza ari wo muti w'ibibazo sifite natwe twemere kubwakira butubera umuti bizatume duhabwa ubugingo buhoraho mu izina rya Yesu. Amen.